murakoze nitwa Eric Niyomugabo umuyobozi wa Mango. Icyo tuje hano kubaganiriza ni ibijyanye n'uko Mango yagabiye unlimited plan. Natinze rero reka mugenzi wanjye Fabiola Muhamin bisobanureho gatoya kuri buri bwoko. Murakoze. Urakoze cyane Eric. Reka mpere kuri plan dufite ariyo twita MUEP cyangwa se Monthly Unlimited E-Learning Plan. Iyo akaba ari plan, murumva harimo ijambo e-learning, ni ijambo cyane cyane ugenekereje ni ku banyeshuri cyane rirebaho, ni product z'abanyeshuri. Cyane ngiye kuvuga kwibanda kuri benefit abanyeshuri bafite kuri zino plan. Benefit ya mbere bafite, icyambere cyo bazahabwa 1 GB babashe kuba bakoresha mu buryo bugiye butandukanye, gigabyte imwe buri munsi, bivuga ngo bizaba zingana na gigabyte 30 kwezi kose. Hanyuma ya gigabyte mu masaha 24 niramuka ishize, mu gihe kingana n'amasaha 28 ushobora guhita ukoresha throttled speed cyangwa se speed nke tukugenera kugira ngo internet yawe idahagarara, izaba ingana na 128 kbps. Ni speed nayo ntabwo ari nke, ni speed nziza ushaka kuba wakomeza ugakoresha ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Indi benefit nziza cyane ngira ngo wenda abanyeshuri baduteza amatwi cyangwa se bari buze kuza kubona iki kiganiro cyacu, nuko mufite benefit yo guhabwa 3 Mbps for free. Nituvuga for free ni kubijyanye na e-learning, ni ukuvuga ni kubijyanye na education site cyangwa se education link. Hari amalink agiye atandukanye aba lecturers cyangwa se aba teachers banyu babaha kugira ngo mukorereho ubushakashatsi, bahabandika ibitabo cyangwa se ama homework babahaye, bigasaba ngombwa kwifashisha izo mbuga zijyanye na education. So nimuzajya rero mufungura izo mbuga zijyanye na education, muzajya muhabwa iyo 3 Mbps wa muvuduko ungana gutyo mu isegonda, ungana na 3 Mbs ku isegonda, kandi for free. Ubashe kuba wakora iyo waka yawe neza, ubashe kuba wakora iyo research yawe neza. Ikindi cyongeyeho nk'abanyeshuri ngo bakiri mu rugo, bakiri kwigira mu rugo, ko ntabwo abanyeshuri bose baragera ku mashuri, bashaka kwifashisha nabwo iyo internet ya MUEP cyangwa se Monthly Unlimited E-Learning Plan. Iyindi iyikurikiranye 2 GB ku munsi, nayo ni gigabyte imwe ku munsi baguha, bivuga ngo ingana na gigabyte 60 mu gihe kingana n'ukwezi. Iyo uimaze iyo gigabyte ebyiri ku munsi, baguhereza aga throttled speed nako kagufacilitatinga kuba internet yawe itahagarara, kuko twavuze ko ari unlimited. Hanyuma kugira ngo iyo speed baguha ingana na 256 kbps cyangwa se 256 kbps, kugira ngo ubashe kwifashisha kuba wakopeninga ibindi bintu bitari heavy bidashobora gukonsumingamo internet, ariko bishobora kugufacilitatinga kuba wakomeza gukora akazi kawe neza. Aho naho hariho ya benefit nakomeje mbabwira, ariho hariho 3 Mbps nababwiye mukoresha kuri on basic education site cyangwa se education link. Indi product ya gatatu narindi kubabwira, ya kabiri niyo bita MUIP business plan. Impamvu twahise business plan nuko ari product nziza inogeye buri munya business wese, ndetse namwe ahangaha turi kumwe namwe ndabizi ko muri abanyama business mushaka kuyikoresha. Ni product nziza, baguhereza gigabyte ebyiri ku munsi, naho bakakongeraho ya speed ingana na 156. Yo icyo twakoze gusa ari isanzwe ihari, icyo twagabanije gusa ni igiciro. Ari isanzwe guri 40, ariko for now iragura 33. Naho ubu ufite gigabyte 60 mu gihe kingana n'ukwezi. Iya gatatu nsorezaho yo yaje yitwa IATSE, kuko ni IATSE product. Ni impamvu twahise IATSE kuko unuyumva urumva ko ari IATSE. Yo baguhereza megabyte 500 mu gihe kingana n'amasaha 28. Bivuga ngo ni daily, ni umunsi, megabyte 500 zikagura amafaranga 600 gusa y'amanyarwanda. So urumva rero nayo ni product nziza ifite full 4G speed, kugira ngo bibashe kuba byagufasha muri kazi kawe ka buri munsi. Ari babandi bavuga ngo 4G irahenze iki, iyo product ndatekereza yabafasha kugira ngo mubashe kuba mwakomeza akazi kanyu neza, cyangwa se mwabasha kwenjoyinga n'ibyiza bya Mango 4G. Murakoze cyane. Je nagomba mbabwire aya maproduit mashasha Mango yazanye, umuturarwanda cyangwa umunyarwanda yayasanga he? Uyu munsi Mango ifise amaduka 27 mu gihugu cyose, aho umuntu ashobora gusanga produit zose za Mango, turetse izinsha n'izindi twari dusanzwe duha abanyarwanda.
turafise amaduka rero 13 hano mu mujyi wa Kigali, haja kongera ko imwe canke zibiri mu minsi iza. Nyabugogo hariho iduka rya Mango 4G, Nyamirambo aho twita Nyarugenge tuhafise 4, turafise kuri T2000, tukagira Kiyovu, tukayigira no muri Kigali City Market. Gikondo hari iduka, Kicukiro hari yindi, Remera hari yindi aho twita Remera Kona, Kimironko tuhafise indi, Gisozi irahari na Kabuga. Aho turi mu mujyi wa Kigali. Tuvuye mu mujyi wa Kigali amajepfo turayisanga Muhanga, Nyanza iriho, Ihuye tuhafise 2, hama Nyamagabe tugashika no mu Rusizi naho turayifise. Tugiye amajaruguru dufise 2 i Musanze, tukagira n'izindi 2 i Rubavu. Tugiye muri East turafise Rwamagana irahari, tukagira imwe Kayonza, tukagira iduka Nyagatare n'iyindi mu Rusomo.